isoni bisahane uyu mugabo ni muzima aruzera uwo ngo wakampaere no muntu wo mu bamorsi kuko hari ndi business tujya dukorana hari umutajya hari umuti nyina njyerekana ese urabona byagenda bitiye Kigali ngo twigendere ngo twimanukire njye nago manuka Bonjour ou bonsoir, selon l'occasion, selon le moment, selon les endroits, selon les quartiers. Turashuje cyane, turakunda, twongeye kubaha ikaze kuri Ingara TV. Nitwa Mugwiza Jerry, hanyuma kari agafaransa ndimo kuvuga. Hano hari umugabo bayansetse, mba ndi kuvuga ngo turabashuje, mwaramutse, mwiriwe, bitewe n'aho muherereye. Nibihe mufite aho muherereye byose nyine kandi twizere ko mumeze neza iyo bameze neza nawe ubumeze umva bibuke gukora subscribe bakore like bakore share hanyuma tubaje badutera inkunga nyine kugira ngo ntaga ari inkunga y'inyungu zacu bwite oya kuko iyo umuntu yumvise ari inyungu zawe bwite surumva umuntu yarana inyungu zawe z'ubwenge zawe wenyine gute ahubwo ni inyungu zanyu namwe kuko bituma tugira courage yo gukomeza kubakorera ibindi biganiro reka nkwereke ukuntu tubigenza na amasegonda atatu rimwe abiri atatu urakoze gukora subscribe Mugwiza nuko yimereye nyine ni nuko yaje ariko uyu munsi ufite ibintu bimeze nk'ibisahani ibi bintu zanye nibiki ase uhisobone ibisahani uyu mugabo ni muzima aruzera utuzuye ni kakure cyangwa ni Khalifa Lion uri gufata amashuri kumbaza nago nzubarewe uhisumbaza bino bisahani nta n'ikindi wabonye ikintu nabonye kimwe uyu munsi ntashakaga kuvuga shaka kubivuga dusoje n'ukuntu wambaye neza amabara y'aba rasta no se a Madrid mashya ntaherukaga icyo biba byituruni eh akangaka nakambara nagakanzu nako mu zindi kanzu amasaro saro mbona ari twiza akangaka nakahawe n'umu shuti wanje uba muri Kenya yarakanyoherereje ikindi kiganiro twakoze ejo usuhuza abantu bose za Faransa zahehe akwa gahawe na babashuti bawe b'amasayi ujye umbwira aba bantu rega buri aba mamasayi bafitemo ibice byinshi suko harimo n'abitwa aba Morsi Morsi mbazi muri za Sudani we ntabwo oya naho barahaba muri Kenya Morsi uwo ngo wakampaere n'umuntu wo mu ba Morsi kuko hari ndi business tujya dukorana hari umutajya mpa munyakazi hari umuti nyina njyerekana ese urabona byagenda bite wihaye iyi Kigali twigendere bavuga ngo baramanuka ngo twigendere ngo twimanukire njye nago manuka cyabuze ikintu cyambabashe ndazamuka yavugaga ngo aba kugisi kumbi kugisi ni kugisozi turaturanye Numvaga ku gisi yari indi karitsiye nyine nkumva ni nko mu Kiyovu cyangwa ahantu hakaze we ku gisozi arahari akabona ni ku isi nyine ni ku gisi kinini noneho umuntu ukomeye uriya muti parakaze umva ugomba kumanuka cyangwa ukazamuka simbiza ariko ngewe nzaya ntumbagira ariko pana gutumbagira cyenyege none se ubundi wa bagaye uni njewe asha mwana jureka rika wabagino mama wanyi njewe ndahara amasaha yose n'iminsi yose ntabwoba warunjanye ku ruhande nindi kukubaza ibintu ufite bimeze nk'ibisahani ntago ari ibisahani iyi ni imiti ivura indwara zose guhera ku ndwara iyo munsi ya guhera ku ndwara yo munsi y'ibirenge nushaka uzuminga sha ubereke zuminga wo bereke gusa ni ukuvuga ngo ni guhera ku ndwara yagufata munsi y'ibirenge kugeza ku ndwara yagufata mu gihorihori ubu ni ukuvuga ngo ni ubwoko bubiri ariko akangaka ni akanjye aka niko kamvuye ubuhamya babuhabwa cyane n'umugabo
wo mu majyepfo sindi bite mvuga amazina ye ngitangira kuvura ako nahawe nkirangiza kwiga konje nizi niganye ubuvuzi nabwiganye n'abahinde ako nahawe niwe nahise ngaha uyarakiza aragenda neza nta kibazo kandi yarafite paralyse bivuze ngo akanga kugafite nta gukeneye kujya muri massage ya buri nimugoroba cyangwa se kujya kwishyura session za reflexology nkuvuga ngo mu gitondo urabyuka ukanywa amazi yawe nkuko bisanzwe abakunda gusenga ukabikora ugaba waragashyize imbere y'igitanda cyawe ugahita ukandagiraho zuminga sha kandagiriza huko ubuguru kumwe ukundi waguhinnye cyangwa se ugakandagira nyine ukagenda usimburanya amaguru byageraho ugahagararaho n'amaguru yombi hanyuma maze guhagararaho umbara iminota hano bagenda babikubwira uko bigenda ariko buriya ubwenge bwaragwiriye washyira no kuri internet ukabibona hanyuma ukagira ukamenya iminota ugomba gukoresha ku ndwara yawe ariko niyo uje ndabikubwira bitewe n'ine niho umuntu akandagira hano izi nizo bita magnet cyangwa se rukuruzi mu gifaransa bazita aimant izi uzikandagira hano no zikagukorera umuti kuva ku butaka kugera ku gihorihori kuva ku butaka ukandagiyeho kugeza nyine ku gihorihori ariko bikakuvura nyine indwara ibirenge cyangwa wambaye ntagomba kuba wambaye inkweto none wenda twamara abantu amatsiko nawe urimo kuko ugize kuba imbazaho ngo bimeze ngo nka za nkweto icyo nakubwira nuko ziriya nkweto ubona ziba zifitemo amasemere apika mu birenge burya kimwe mu bintu bibujijwe ni ukuzambara ukarenza igihe runaka muganga baraguhaye ni ukuvuga ngo n'abakinnyi bazambara basohotse mu kibuga bagiye muri vestiaire bakagira iminota runaka baba bagomba kuzambara itarenga hari umuntu usanga yakoze amakosa akirirwa zigendana birya ni amakosa icyo bikora ni ukuvuga ngo igihe cyose wambaye ziriya nkweto z'amasogisi zirimo utuntu two hasi mu birenge nyine tujombana turakujomba noneho mu birenge hakoraniyemo imyakura ikorana n'ubwonko bukabyakira bugatanga amakuru ukarekura n'imisemburo ijya gukiza aha hantu imisemburo kurwanya za toxins mbese n'uburyo umubiri wacu ukora noneho rero iyo ucyambaye cyangwa se ukakigendaho ukarenza igihe baguhaye wa mubiri urakimenyera iyo umubiri umaze kukimenyera icyo bita stimulus kirapfa stimulus ni stimuli ni ukuvuga nyine ni uburyo umubiri ureyajisa ku makuru hawe na tuno tuntu tukujombye ubwo ni ukuvuga ngo iyo stimulus niba imaze gupfa uzajya ugumye ukandagireho nyine bimere nk'aho nta cyabaye ibyari ukukuvura bihinduka ubusa dufasha abantu wenda uri gukoresha terime z'amahanga dutange nk'urugero nk'iba ukandagiye nko ku musumari ugakandagira ku musumari ukahita ukuraho ikirenge burya n'ubwonko buba butanze iryo tegeko ariko buba bwakiriye amakuru igikorwa cyabaye n'iya stimuli ubwonko bukagira icyitwa impulse amakuru akabageze ku bwonko ko umusumari ugukandagiye n'ubwo ni ukuvuga wa musumari rero wakandagiye stimuli zapfuye nta impulse zishobora kugera ku bwonko ngo ugire reaction ni ukuvuga ngo umubiri wacu ukuntu ukoze wose uri connecte imyakura yacu imisozo yazo iri mu birenge n'ubundi noneho izo bu iyo misozo iri mu birenge reka tubivuge neza byose mu kinyarwanda kuba imyakura itanga amakuru ku bwonko kubera ko yabashije kubatushe yabashije gukorwaho hanyuma ariko muri twebwe hari igihe usanga iyo myakura yarasinziriye kubera ibibazo bitandukanye za accident indwara amakolesiteroli yitekera mu mitsi imatoxine ziva mu byo turya uyu mwuka mubi duhumeka n'ibindi bitandukanye kugira ngo dufashe abantu reka tugerageze kujya dukoresha ikinyarwanda cyinshi ubwo amatoxine ni nk'ibintu bifite uburozi ni ibintu bifite uburozi biva mu byo turya kolesiteroli ni ibifite ibivutavuta kolesiteroli ni ibivutavuta ariko buriya kolesiteroli ni hari nziza n'imbi
hari cholesterol LDL na HDL bazajya bakugana ibyo bazajya bahava abana bisobanura abana bisobanukiwe byose ku buryo tubasha kumuha kano gakoresho akagenda akajya kwivura nta wundi muti anyoye agakira ni niyo mpamvu turi kugana ku musozo na gakoresho kitwa gute kavura izihe ndwara basobanuye uko gakora kavura izihe ndwara acupressure foot mat urumva acupressure foot mat ubwo abantu basanzwe bakunda gukurikirana ibintu by'ubuvuzi n'ubuganga bazi kitwa acupuncture ariko cyo kikoresha udushinge n'ubuvuzi gakondo bw'abashinwa n'abahinde abantu mu bice bya Aziya rero ubwo buvuzi bwa acupuncture ntabwo bwa ari bwo tubazana aho gakangaka tukabazana nka acupressure nyine nkuvuga ngo pressure ni nko gukandagira gutsindagira presse ubwo rero no kuvuga ngo nukuvura ukoresheje gutsindagira uko kuvura ukoresheje gutsindagiraho kuraza kubyara yuko indwara zose zibasha gukira ukoresheje uko gutsindagira bitewe n'icyo urwaye bitewe n'icyo urwaye nduvuga ngo ufite ikibazo cya nerf sciatique mu mutsi uzengereza abantu ku buryo bamwe birangira bagiye kubagwa mu mutsi utsubahe uba mu kuguru kw'ibumoso nduvuga ari mu kuguru yese mu kuguru kw'ibumoso uturuka ku kibuno hejuru ku kibuno ukahinguka ugahinguka ku gatsinsino niwo mutsi udufasha no guhagarara ni numutsi umutsi udufasha no guhagarara inyuma ku magufa yo ya ku magufa y'urukenyerero nyine ku magufa ya bassin umuntu ufite ikibazo cy'umugongo ibi by'ama disque bihindukira umuntu ufite ikibazo cy'ubuhumekero cyari cyo cyose umuntu ufite ikibazo cy'indwara yo munda cyangwa se nk'impyiko n'imyijima n'ibiki kwifashisha iki gikoresho ushobora kwifashisha kano gakoresho agakurikiza n'izindi nama twamuha akongeraho ibijyanye n'imirire akamenya n'ibyanywa bien sûr agakira neza na gakoresho keza nkurikije uko kavuga agakoresho keza cyane ariko ni nacyo kibazo cya nyuma mbere yuko turangira abana aho bagusanga nuko bakabona kubera iki umuntu atajya kukigurira handi bikaba byiza ko ashaka mugwiza Jerry kugira ngo akamuhe cyangwa amufashe kumenya uko gakoresha nta handi ndatubona mu maboutique utuntu uhabwa n'abahinde banyigishije nta handi ndatubona mu maboutique urabona batuzanira amafrigo baduha amapasi baduha ibikoresho baduha ibiki nuramo kugiye mu maduka ara mu mugi ukagira aho dusanga uzandangira ariko nge ntaho ndatubona bazanshake nyine nk'abahe n'indi nyungu irimo kuba witwa ngo warabihuguriwe kubikora cyangwa warabyize ni byiza ko umuntu yabona amakuru arenza yatutanze kuri kamera kuko mwumvishe ko ni igice gito tubiganiriyeho ubundi tuba twabanje kwiganirira ibindi mugwiza ngo ibintu byose abariyo ibintu byose abariyo tuba twabanje kwiganirira ibindi mugwiza wakoze cyane nk'abandi umuvuzi wa Kinyarwanda mu bintu byinshi nkora bitandukanye nkaba nkoresha ubuvuzi nyine bwa Kinyarwanda bwacu bwifashisha imiti y'umwimerere ariko nanone nkaba narongereyeho amahugurwa nafatiwe nahawe n'abahinde mu cyo bita yoga and alternate therapies aho uvura ukoresheje umwimerere gusa nta bintu biri industriel birimo ibintu bikomoka mu nga yes ibintu biri shimike nta birimo cyane dukoresha rero umwimerere ahantu wambona nta handi nuko mpamagara kuko nicyo kintu kiza kinanyorohera kukurangiraho nkorera ejo nkunda kuba nahavuye nkagenda kusa tsahantu haguma umuntu nomade je suis nomade none se mbihakane se je suis nomade cyangwa se on appelle ça les sans domicile fixe et je suis sans domicile fixe oui ntabwo naga ari igitangaza 078 ni 078 ubwo ni plus 250 788 35 0667
yarere ibyo bintu bya police de 50 uje byihorera nubuzi kuri kwibwirira abantu binahi wacu mu turere byo gahera kuri 078 benshi nabonye bibaho 078 835 6677 ni na numero iri kuri WhatsApp hanyuma ariko mujye mukora subscribe kuri iyi channel n'ukuri turabinginze mukore subscribe mukore share hanyuma ariko munakore munakunde kureba bino biganire kugira ngo mubifashanye bibafashe gukomeza kugira ubuzima bwiza tubafite ibintu byinshi n'ukuri mwebwe mudutera inkunga gusa muduheye courage kugira ngo tubashe kubibaha tubaye ibyo twifitemo byose twe ko bigumana umwita mugwiza Jerry wakoze cyane wakoze nawe munsi mwiza nasha munsi mwiza kuri Yves no kuri cameraman wacu umwita Khalifa Lion twasoje iki kiganiro rero ntago tuza kuvuga ibindi byinshi uretse kukwibutsa ko uhomba cyane niba utarakoze subscribe